Amakuru y'urupfu rw'uyu muturage warutuye mu murenge wa Gisozo mu karere ka Gasabo waruzwi ku mazina ya Bebe ngo yarasanzwe atunzwe n'akazi ko gushakisha nk'abandi bose mu mujyi wa Kigali aho bamwe mu baturage baganiriye natwe bavuga ko baje kumenya amakuru y'urupfu rwe ku isaha 5 z'amanywa kuri uyu wa kane tariki 17 asanzwe mu nzu yarasanzwe abamo yavuye kuri iyi si ya Rurembo. Buriya wende tuza kumenya ko yararwaye ariko nahari abamubwiye ko agomba kujya kwa muganga gusa akabazo kare karimo numvise ngo yari mituweli ariko ngo ejo yari yagiye kugura imiti iyo yari ndumva ngo yari yayinyweye urupfu rwanyu kwigendera uwo bita Bebe rero umwe yabaga ariwe n'undi ariwe nta nabiye nta n'umujinyi nk'uko abandi bahagaze ku muryango bagahengereza nanjye nahengereje noneho mbona arasa n'uwicaye aregamye noneho ndavuga se buri uriya muntu urabona wenda atakizana kuko abati yapfuye ariko n'ubusanzwe ngo yarasanzwe arwaye ya ndwara bita ngo igituntu anywa imiti noneho amaze kunywa imiti ya miti urumva rero abantu bakunda inzoga ubwo cyarongeye kirashibuka kirongera kiramugarukira ntiyahitaho ngo ajye mu banyabuzima bamukurikirane ubwo rero kigeze ubwo kimwishe uwakodeshaga nyakwigendera mu ijwi rye avuga ko yamuherukaga kuri uyu wa gatatu dusoje tariki 16 ariko kabona yari afite intege nke z'uburwayi namuvugishije hanyuma aravuga se urumva uri koroherwa arambwira ngo ndumva ngo ndi koroherwa ngo ndumva ngo imitarike ndayibumare byanumve nanjye cyane. Amakuru atangwa n'abaturage avuga ko nyakwigendera asize abana babiri n'umugore ngo batari basanzwe babana ngo kuko umugore n'abana babaga mu murenge wa Mageragere wakibera muri uyu murenge wa Gisozi. Ubwo twakubukaga muri aka kagari ka Musezero polisi yari imaze gutwara umurambo wa nyakwigendera mu buruhukiro bw'ibitaro bya polisi Kacyiru kugira ngo hanakorwe isuzumwa hamenyekane icyaba cyamukuye kuri iyi si ya Rurembo. BTN TV mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Aba babyeyi bari kugaruka kuri imwe mu mirimo y'imbaraga babona iri gukoreshwa abana by'umwihariko muri ibi bihe by'ibiruhuko ariko abana bacu nyine barataraye bagiye mu mirimo idashobotse y'amatafari bagiye mu gushaka ibyo bisheke mu bucuruzi bashobora kuba abana kwandurura mu rugo bagiye mu bwatsi kwahira ubwatsi bwo kwenga bagurisha bashobora no kuba bagera n'ahantu bakaba bakwandurura ikintu bakiba kubera kubura amafaranga. Gusa nanone ngo hari bamwe mu bana usanga batacyumvira ababyeyi babo aho usanga bishora muri iyi mirimo ivunanye nyamara n'ababyeyi babo batazi igihe bayishoreyemo. Umwana uramubwira ati wa mwana we wenda ubyuka ujye kuvoma kurumva kuvoma kubwira umwana ngo ujya kuvoma ntabwo ari ikibazo bitewe n'urugero agezemo nk'uyu mwana umuhaye idomoro ati jya kuvoma ntabwo umuvunishije nuva kuvoma wicare mu rugo wenda ukarabe urasanga natetse ndi umubyeyi wawe urye nurangiza uruhuke usubire mu masomo ariko umwana iyo ubimubwiye ntabwo abyumva ahubwo wa mwana ugasanga kurushije igitugu ati ngiye ngiye gushaka amafaranga ngiye kurangura ibyo bisheke wamubwira ukabona ntabwo umwana ari kubyumva. Ubwo rero abana b'iki gihe nabo dushyiramo ingufu ku buryo bwo kubigisha ariko nabo ntabwo bumva iyo umwana rero umubwiye ukabona ashaka kwikananura usa nk'umubwiye gakengure ko watwaza gakeya abana b'iki gihe ni ugutwaza gakeya kugira ngo urebe ko bajya mu murongo. Mu kurinda aba bana bari mu biruhuko aba babyeyi ngo babona hari igishobora gukorwa dusabye nk'ubuyobozi kubahuriza hamwe mu mikino nko mu kibuga ugasanga wenda byabahuza bigatuma amasaha aba makeya bakaza mu rugo baje mu mirimo ntibatarare ngo bajye mu yindi mirimo bajye babe banakwiba. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rugarama Gisagara Edite agaragaza ko nubwo iki kibazo batarakibona ariko ngo kurinda umwana imirimo ivunanye ari uruhare rwa buri wese. Kuba hari abana bakoreshwa imirimo ivunanye byo ntabihari naho byagaragara hose tugomba kubirwanya twivuye inyuma kuko muri ibi bihe by'ibiruhuko hateguwe ubukangurambaga butandukanye ikindi dufite bwo kwita ku mwana no kumurengera icya kabiri ni uko hari amakrede y'urubyiruko muri buri mudugudu ayo makrede niho urubyiruko ruhurira n'abana bose bakaba ari bo baganiriza ariko muri bimwe tugomba kwitaho mu kwita ku mwana no kumurengera kumukoresha imirimo ivunanye wese uwayimukoresha wese yabihanirwa ahubwo nawo twabibonaho wese yabibaza
cyane uko n'ababyeyi tubasaba uruhare rwabo hari kuba dufite inshingano umubyeyi afite inshingano zo kwita ku mwana we umuturanyi afite inshingano zo kwita ku mwana we yewe n'ubuyobozi bwite bwa leta ariko tubasaba ababyeyi bose aho bava bakagera kugira uruhare mu kwita ku bana babo kugira ngo n'undi wese niyo yaza yaza ariko n'umubyeyi yabanje kugaragaza uruhare rwe kuko niba umubyeyi ashobora kujya mu rugo akaryama cyangwa agatuza ataza aho umwana ari ibyo ubwabyo ari wa mubyeyi waramaze guta inshingano ye tubasaba ko buri wese aba ijisho rya mugenzi we bagahita badutungira agatoki uwo mwanya tugahita dukurikirana abo bantu barimo kubakoresha imirimo ivunanye kuko ntabwo byemewe habe na mba umwana agomba kuba ari mu rugo umwana agomba gukora imirimo yo mu rugo isanzwe umwana agomba kwitabwaho kujya mu rugo anasubire ku ishuri Ubukene bugaragara muri imwe mu miryango ni bimwe mu bituma abo bana bakomeza kugaragara muri iyi mirimo ivunanye dore ko na bamwe mu bakora iyi mirimo twaganiriye nabo inyuma ya kamera babiduhamirije ndetse bakatubwira ko akenshi na kenshi bishora muri iyi mirimo kugira ngo babashe kuba bakwigurira icyo badahabwa n'ababyeyi babo Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Iyo ganiriye na bamwe mu bantu bafite ubumuga mu karere ka Nyabihu bavuga ko nubwo hari imiryango ishinzwe kubareberera ndetse no kubakorera ubuvugizi gusa ngo kugeza ubu hari bamwe mu bantu bafite ubumuga batazi iyo miryango kubera ko itabageraho uko bikwiye bigatuma benshi muri bo cyane cyane abatuye mu bice by'icyaro kuri ubu bagihura n'ibibazo birimo guhezwa no guhabwa akato kandi ngo iyo miryango ndetse n'ubuyobozi bwite bwa leta bakagombye kubegera mu rwego rwo kubafasha kwiteza imbere no kugira uburenganzira busesuye kumva ko ifasha abafite ubumuga ikabakora ubuvugizi ariko tukabyumva mu bitangazamakuru ariko mu cyaro ntago igitugeraho iyo miryango yije ikamanuka ikagera mu cyaro ikabasha gusobanura abafite ubumuga uburenganzira bwabo ubwo bityo na ba bandi baheranwe mu byaro bakagaragara bagakorerwa ubuvugizi ariko nabo bagaragaye ntago bari batugeraho ture tubamenye ikibazo nuko bitagera kuri bose ntago bigera kuri bose cyane ko hari nk'abakenera insimburangingo inyunganirangingo hari amagare se aba bantu bafite ubumuga bwo mu karere ka Nyabihu kandi baranavuga ko kugeza ubu hari abagihura n'akato ndetse n'ihezwa haba mu miryango bavukamo ndetse no muri serivisi zimwe na zimwe turavuga wenda nko hano mu bwarimo urabona bwarimo ndumva abantu bafite ubumuga kenshi usanga ntago bakunda kubemerera usanga no mu ishuri hari abana bari kuva mu ishuri kubera ko abandi bana baba bababona ukundi ya magambo babavuzeho agatuma bahunga ishuri agahitamo kwibera mu cyaro bisanzwe Icyifuzo cy'aba bantu bafite ubumuga bo mu karere ka Nyabihu barasaba ko imiryango ishinzwe kubareberera ndetse no kubakorera ubuvugizi yabegera uko bikwiye ikamenya ubuzima babayemo kugira ngo ibone ahihera ibakorera ubuvugizi ikindi kandi n'ubuyobozi bwite bwa leta nabwo ngo bukagerageza kubafasha no kubitaho hakurikijwe iby'ingenzi baba bakeneye icyo dusaba abantu ko iyo muryango yajya imanuka ukagera no mu cyaro kari abafite ubumuga bari mu cyaro kuko hari benshi bakiri mu mago batanagaragara abenshi ntibabazi n'uburenganzira bwabo iyo miryango numva yabegera ikamanuka mu cyaro mbese nabo bakakorerwa ubuvugizi niba hari n'inkunga ibonetse ikagera hasi mu byaro kuko niho hari abafite ubumuga benshi kandi bafite ibibazo byinshi bitandukanye icyifuzo cyacu ni uko batugeraho natwe bakareba induza imbogamizi imbogamizi dufite Umuyobozi wungirije w'akarere ka Nyabihu ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Simpenzwe Pascal yavuze ko bagiye gukomeza kwegera abantu bafite ubumuga bo muri aka karere no kongera imbaraga mu bukangurambaga hagamijwe kumvikanisha no gushimangira uburenganzira bw'abantu bafite ubumuga Umuyobozi icyo dukora tunashimira n'ubuyobozi bw'ikuru bw'igihugu cyacu amategeko yashyizweho ndetse n'inzego zireberera abafite ubumuga ibyo byose rero ndetse n'ubukangurambaga dukora nk'abayobozi biradufasha kugira ngo tugaragaze yuko umuntu ufite ubumuga ari umuntu nk'abandi kandi agomba gufashwa no kwitabwa mu buryo bumwe n'ubw'abandi baturage
ku ruhande rw'ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda NIDOR twavuganye na Twagirimana Eugene ushinzwe ubushakashatsi ndetse n'ubuvugizi maze avuga ko mu rwego rwo gukorera ubuvugizi abantu bafite ubumuga bagerageza kugera hirya no hino mu gihugu bagamije kureba ibibazo abantu bafite ubumuga bafite kugira ngo bikorerwe ubuvugizi mu buyobozi ubundi twebwe nka NIDOR mwihuriro ry'imiryango hari imiryango igize NIDOR yagombye kuba ifati ya mbere wenda mu kugera mu turere bitewe n'icyiciro gitandukanye ihagarariye ariko nayo ifite inshingano zo kureba no gukusanya amakuru hari igihe turiya tukavuga tuti aya makuru dushaka twareba akarere kanaka muri buri ntara ku buryo duha ishusho y'ibibazo uko bihagaze byashoboka rero ko ushobora kuvuga uti nageze nka Nyabihu ugasanga wenda amakuru tugeze gushaka ku kibazo runaka wenda Nyabihu nitwayigezemo twebwe tumenye ahakiri ibibazo bya kato tuba dukeneye kumenya kugira amakuru icyo twihutira ni ukumenya iyo makuru kugira ngo tukiganire n'inzego zibishinzwe habashe kuboneka igisubizo mu rwego rwo guteza imbere ubuzima imibereho ndetse n'uburenganzira bw'abantu bafite ubumuga hari amasezerano mpuzamahanga atandukanye u Rwanda rwagiye rushyiraho umukono agamije kurengera no kwita ku bantu bafite ubumuga kugira ngo bose babone amahirwe angana ndetse n'uburenganzira bungana gusa kugeza ubu hirya no hino mu gihugu haracyumvikana bamwe bafite ubumuga bagihanganye n'ibibazo bitandukanye by'ubuzima imibereho ndetse no kutabona uburenganzira byumvikana ko inzego zibishinzwe zigomba gukomeza gushyiramo imbaraga Gaston Nirembere BTN TV.